Red Blue JD. Ushidikanwa ko ari umusaruro w'impinduka zagiye zibaho kuva isi yaremwa zitewe cyane cyane n'imihindagurikire y'ibintu bimwe na bimwe umuntu atapfa kugiraho ububasha cyangwa se uruhare mu kubihagarika. Ibyo ni nk'ibiza bitunguranye byaba bikomoka ku mbaraga zo mu kuzimu atari kwa shitani, ahubwo imbaraga zituruka kuri kwa kwikaraga kw'igikoma cy'umuriro bita magma cyangwa se ibindi bigakomoka ku miyaga ikomeye, ubushyuhe bukabije ndetse n'ubukonje bukabije. Ishusho ya mbere igaragaza isi iriho n'amazi yayo nk'uko angana ubu yagaragazaga ku ikubitiro igisa n'urwihuze rw'imibumbe yari gifatanye yitwaga Pangea. Nyuma yaho nibwo ibice by'Uburayi na Asia byomotse ku bindi bibikitwa Eurasia. Amerika yari gifatanye na Antarctique mu majyepfo yayo nabyo bitangira gutandukana na Afrika. Tuvuze kuri Antarctique twagaruka kuri byinshi bihagira ahantu hitaruye ibindi bice by'isi byose bikanatuma hagira amayobera akomeje gutungura abahanga mu by'ubumenyi bw'isi ndetse n'abasesengura ubujyakuzimu bw'isi. Uyu niwe mugabane utari nyabagendwa kurusha indi yose ku isi, ukaba ubarizwa ku gasongero k'isi ariko mu majyepfo bakaba banawita kontinent austral. Uyu mugabane ikintu cya mbere wihariyeho ni ukuhishe cyangwa se utwikiriwe n'urubura rwinshi rufite ubuso bw'ibirometero byinshi cyane. Dushatse twavuga ko uyu mugabane abantu ibyo bawuziho ari mbarwa, mbese ni nk'iyindi si iri mu isi yacu. Ni hamwe mu hantu hafite imiterere ndetse n'ibipimo by'ubukonje biteye ubwoba ku buryo umubare w'abagenzwa no kuvumbura ahantu hashya bagerageje kujyayo ari hafi ya ntawo. Ibyo ariko ntibibujije ko kuri iki kirwa cyo mu mpera y'amajyepfo y'isi hubatseyo sitasiyo zikora ubushakashatsi ku makuru aboneka mu bibumbe bafata by'urubura byitwa Carotte de Glace. Ubushakashatsi bugaragazwa n'ibyo bibumbe by'urubura amwe mu magufwa y'ibinyabuzima yagiye aboneka kuri uyu mugabane wa Antarctique ndetse n'ibigaragazwa n'amakarita ya vuba agaragaza imiterere y'ubutaka buri munsi y'urubura rwinshi rutwikiriye uyu mugabane wose, byose byiyongera ku bigaragara mu mazi yo mu bujyakuzimu mu nkengero z'uyu mugabane bikerekana ko uyu mugabane wa Antarctique utahoze umeze uko tuwubona ubu. Ese niba utarahoze umeze uko tuwubona ubu wari umeze ute? Ese wahinduwe n'iki kandi byabaye ryari? Ibi ni byo tugiye kugarukaho mu kiganiro isitoshye cya none. Njye ni Trésor Pierre Chanel. Byavumbuwe ko ahantu kera hahoze ari ikirwa kinini gitohagiye kiriho amashyamba kimeza y'inzitane hakabamo inyamaswa zitandukanye binemezwa n'amagufwa ya kera y'inyamaswa yagiye avumburwa n'abashakashatsi ndetse ngo hanabaga inkengero zibereye ijisho no kwishimisha bimwe bita les plages. Urwo rusobe rw'ibiriho amashyamba, inyamaswa n'ahantu nyaburanga hahoze kuri uyu mugabane byaba byararengewe n'urubura binyuze mu zihenzira. Abasesenguzi n'abahanga mu by'ubumenyi bw'imihindagurikire y'isi cyane cyane bitewe n'imbaraga zo mu nda y'isi bemeza ko imitingito no kwiyaza ku isi ari byo bise mouvement tectonique, ari byo cyangwa bikunda byateye itandukana ry'ibitare binini cyane byabaye imbarutso zitandukanywa ry'umugabane wa Antarctique na Afrika na Amerika y'epfo, maze Antarctique ibikiriwe kwacyo cyagiye cyegera mu majyepfo y'isi ari nabwo cyisanze mu ihuriro ry'imirongo idufasha kubara amasaha ariyo bita remeriti. Bivuze ko izo mpinduka twabonye zose zigomba kuba zifitanye isano n'uburyo uyu mugabane wagiye usatira igicumbi cy'ubukonje bityo n'urusobe rw'ibinyabuzima byaho rukagenda ruba igitambo. Abahanga benshi bemeza ko koko Antarctique yomotse ku mugabane wa Amerika ikagenda yitarura kugeza ubwo igera aho ibarizwa none ubu mu gice gishobora kugera ku bukonje buri munsi ya degre selisiyus 60. Nyamara birakomeye kwemeza ngo iryo tandukana ry'imigabane ryabaye ryari n'isimira ry'ibinyabuzima ryafashe igihe kingana iki kugira ngo Antarctique ive ifatwa nk'amwe mu hantu hafite ibice bitaragirwaho n'umuntu uwo ari we wese ku isi kugeza n'aka kanya. Abahanga mu by'ubumenyi bw'isi no mu mihindagurikire y'ibihe bagiye batangaza ko byafashe amamiliyoni n'amamiliyoni y'imyaka kugira ngo Antarctique yose itwikirwe n'urubura yose kandi hadakunze kugwa y'urubura cyane. Nyamara nk'uko byerekanywe n'ubusesenguzi bw'ibibumbe by'urubura bikusanywa n'abahanga, impinduka zabaye kuri Antarctique ngo zishobora kuba zitaratinze ahubwo zarabaye mu gihe gito ugereranyije n'ibyo abahanga bari basanzwe bibwira.
ubusenguzi bwerekana ko imyaka 5000 gusa ishobora kuba yari ihagije kugira ngo icyari ubutaka bwumutse buri hambashyamba n'inyamaswa zitabarika buhinduke ubutayu bw'ubukonje nka Antarctique. Uretse kuba igihe byafashe kugira ngo Antarctique imere uko imeze kitavugwaho rumwe, ikindi gitangaje ngo ni uburyo amwe mu makarita yashushanyijwe n'abaturage babayeho mu bihe bya kera mbere ya Yesu mu gihe twita Antikite agaragaza uyu mubumbe kandi uteretse neza neza aho uteretse ubungubu, ariko nta n'urubura ruriho. Bivugwa ko Antarctique yomotse kuri Amerika y'Epfo mu myaka 2015 nk'uko ayo makarita agenda abigaragaza. Ikarita yitwa Pivihais Hachihamed Mercator Olosain ndetse n'andi yashushanyijwe mu bihe bya mbere y'ivuka rya Yesu yerekanaga neza Antarctique nta rubura rugiriho, ifite imisozi n'imigezi byose kandi bikaba bihura neza n'ibyo abasesenguzi babona iyo basuzumye imisozi n'ibindi byose byarengiwe n'urubura rwo muri Antarctique. Aya makarita yavumbuwe mu 1500 n'ubu ntaramenyekana abayashushanyije neza, ariko bikaba bitangaje ukuntu abantu ba kera cyane bashoboraga nabo gushushanya ikarita ifite imirongo ihura neza neza n'imirongo igabanya amasaha ndetse n'indi ya satropike. Byinshi mu byerekanwa n'aya makarita birimo ibirwa byarengiwe n'inyanja byose byagiye bivumburwa mu myaka ya vuba nk'aho ari ibintu bishyashya, kandi abantu ba kera bashushanyije ayo makarita nka Mercator barabaga barabigaragaje kera. Amateka ya none avuga ko umuntu wa mbere washoboye kugera ku mugabane wa Antarctica ahantu hambere ku isi hakonja ari uwitwa John Davis wagezeyo mu 1822. Nyamara ayo makarita yasubiwemo mu 1500 yerekanaga uwo mugabane utararengerwa n'urubura, bivuze yuko watuweho n'abantu mbere y'igihe kivugwa yuko uyu mugabane utari wakavumbuwe. Bivuze ko John Davis atari we muntu wa mbere wakandagiye kuri Antarctica mu by'ukuri. Charles Abgood ndetse n'uwitwa Jonathan Gray ni bamwe mu bahanga bemeje ko kuri Antarctique hatuye ihanga ry'abantu bakomeye cyane mu myaka 2010 ishize, bakaba barabanyabwenge ku buryo bari bazi gushushanya n'amakarita ajya gusa n'ay'iki gihe. Ikindi ni uko aba bagabo babiri bavuga ko umuvuduko ukabije w'ihinduka ry'ibihe by'ubushyuhe n'ubukonje byabaye kuri uyu mugabane ngo byaba byaratewe n'ibiza bikomeye aba bantu baho bashobora kuba baratererejwe n'Imana yabo, mbese bikamera nk'uko Imana yashakaga kurimbura iki kirwa maze ikagiteza ubukonje nk'uko yarimbuye abo mu gihe cya Nowa ibateza umwuzure. Abasesenguzi benshi bakunze guseka ibivugwa na Jonathan ndetse na Charles, ariko icyo badahakana ni uko bitoroshye nanone gusobanura ukuntu ubutaka bw'umutsi bwatwikiriwe n'urubura burundu mu gihe cy'imyaka 2500 gusa, mu gihe ubundi impinduka nk'izabaye kuri Antarctique ngo zakabaye zisaba imyaka n'imyaniko. Ikindi kandi amakarita n'iyitwa Zeno n'iyitwa Ptolemy ndetse n'iya Andrea Benicasa bigaragaraho ahantu hasa naho hari imijyi yigeze gukomera cyane nka Pumapunku, bishobora gusobanura ko koko hashobora kuba harabayeyo abaturage b'abanyabigwi ku butaka bwa Antarctique mbere y'uko butwikirwa n'urubura. Aha kuri Antarctique ni hamwe mu hantu hazwi hadakunze kwisukirwa n'ababonetse bose, nyamara hari ubwo higeze kuvugwa ko uyu mugabane ngo wawuhisha amabanga arenze ayo twavuze haruguru, ku buryo ngo ari nayo mpamvu igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'icy'Abadage bikunze kuhakorera ingendo nyinshi. Ibi bishobora kuba indi ngingo y'ikiganiro Mitse Legende, ariko none twaganiraga ku mugabane wa Antarctique n'imiterere yawo ahantu habere hakonja ariko hakaba n'amayobera atari makeya. Nitwa Tresor Pierre Chanel Ndayisenga, mwakoze gukurikira iki gice kibanze ku bisa n'ibitangaje bivugwa ku kirwa cya Antarctique cyangwa se umugabane bita Continent Austral. Red Blue JD